habimenyetso byihariye Royal TV ifite bigaragaza uwihaye imana wari we wese wishyuza amafaranga umuyoboke kugira ngo amusabire imana ubukire cyangwa gukemurirwa ibibazo runaka ariko bahamya bwa bamwe bayoboke b'amadini batanga bwumvikanisha ko ibyo bishobora kuba biriho hari bamwe byabayeho abandi bazi ko bibaho twahuriye ku muhanda hari umuntu arimo asenga ndeba mu bandi arambwira ati bite ni sawa se bakwita nde banyita runaka bakura maja Bosco ati se wabusenga ubwani ndasenga ko turebe imbere yawe hari ibibazo ambwani si bihe bibazo atufite inyatsi kandi ugomba gusengerwa ikagenda ngo ngubwo nuko nguko bandangiye aho basengera njyayo aho bari barakoze icyumba naho basengeraga baransengera barambwira ati ariko umukozi w'imana aba akeneye ikintu kigomba kumutunga kuko umurimo wari ugusenga ugasanga ashinze akantu kakumba kadafatitse abantu baraza kamubwira ati niba ari umukobwa uzabona umugabo niba uri umukozi ukora ahantu runaka uzahabwa ibyewe uzazamurwa birabangutse kera nugize kumbwira ngo ndabona ngo ugiye kugura televiziyo ngo ndaseka cyane se iki nabyo ni igitangaza rero undakaza tuzagura imodoka cyo si igitangaza umwe mu bahoze basenga uvuga ko yatswe amafaranga kugira ngo asengerwe ibibazo bye bikemuke ariko ntibikemuke avuga ko nyuma yo kutishimira ibyo abona mu madini yahisemo kutongera gusubira mu idini iryo ari ryo ryose nsenga mbyutse nkongera nkasenga giye kuryama kubera yuko umaze kubona yuko kujya mu matorero atari byo bizajyana umuntu mu ijuru ahubwo njyewe nturi imana ibibazo byanjye umutima wanjye nkabari wonyereka kuko bari yabonago nkigendana nabo Mbarushimana Didas aritegura kugirwa umupasiteri muri rimwe mu madini akorera hano mu Rwanda ashingiye kubivugwa muri bibiliya yemeza ko bidakwiye ko uwitwa umukozi w'Imana yishyuza uwagiye gusengera ibyo bintu mukuri nana hamwe bibiliya itubwira gutyo bibiliya habe no kwa Eliya na ba Elisa tubona nago bavugaga ko ari cyo bitwaje ahubwo bo bajyaga gufunguza bisanzwe bakavuga ngo ndumva nk'umukozi w'Imana hari icyo numva ufite iki ngume umfungurire yamara kukibaha akuzuzwa akavuga ngo noneho nanjye kubwishingano mabwa n'Imana uhereye umunsi nanze arizongera kuzi wawe ariko nago babanzaga ngo baciririkanwe bavuge ngo sani ibihumbi cumi bitanu angahe ngo nkusengere Imana nkuhanurire hari abanyamadini bavuga ko kwaka amafaranga abayoboke ngo basengerwe bikomeje kwiyongera byagira ingaruka zikomeye ku cyizere abaturage bagirira amadini nimba bibaye ibyo kugurisha zajya ashaka agakiza azajya aza kukagura ntabwo ibyo rero numva ni naba yakennye agakiza azajya akarambika hasi ibyo rero bizagira ingaruka ko n'ubundi habe no muri kwa gusenga nta mukristo uzitabira gusenga ko nimba uyu musa adafite igihumbi ntabwo ari bujye gusenga kuko numva nta kintu afite hari abashyira mu majwi bamwe mu bashinga amadini mashya ko ari bo bacura imigambi yo kwishyuza amafaranga bo bagomba gusengera ariko ngo hari n'ababikora ku giti cyabo bashaka indonge mu baturage nta dini bahagarariye aba bagereranywa n'abaturage nk'abatekamutwe Tito Dusabirema, Royal TV.